Haleluya. Sivyo? Kandi we namusengeye dayimoni yagiye ariko asigaranye y'ubugome. Arasoza kubwira ngo pastor Imana imuhe umugisha. Unaje mbabaye ariko ndanezerewe. Haleluya. Yesu ashimwe. Ntabwo ni nyabarozi. Uko tubaye tubatinya ntabwo tuba tukibuka ko baramuduhaye. Haleluya. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Nigeze senga amasengesho yasoza ari ibiri. Umuntu arambwira ati pastor ndagusabye muri wanjye ararira nk'umuntu ufite ikibazo pe. Nagiye nasanga yatetse agatogo karimo inyama zo mu nda. Imana icyubahiro. Kandi maze ayibiri aranyarurije. Urumva nyine umuntu nyine ushonje kandi sinipfa gusa sino gusonza. Naho nagiye ntaza gusiga kandi muto yanjye pfuye. Nibwira ngo yabikoze ku mpuhwe. Kumbe yabikoze ashaka kundangiza. Imana icyubahiro. Maze ndaburya ngira gute? Ndaburya igitoki kirimo inyama zo mu nda. Cyari kinaryoshye. Uburozi buraryoha. Cyari kiryoshye. Ngo ntahe ibintu biracika. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Ibintu bigira gute? Biracika. Buruwo mamagara. Buruwo mbwira. Umuntu akajya n'umwumva ni nk'icyuma gikata. Amajwi akambwira ngo ntaburamuka urapfa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko dufite Imana y'igitangaza. Bayirambura amaboko. Haleluya. Ndavuga ngo haleluya. Imana y'igitangaza. Haleluya. Noneho igihe ndamye urumva naribwaga sintuzi. Ariko ngira gutya numva bisa n'ibicecetse agatotsi karamfata kuko nari maze indi minsi 2 nasinzira ku manywa na nijoro. Yesu ashimwe cyane. Ngo sinzire gato. Haleluya. Numva ijwi rimbwira umuntu amagara imbere. Arambwira ngo shaka umugabo bita Muhire n'uwo mu Bugesera i Nyamata. Ntabwo nari muzi. Arambwira ngo umuhamagare ni uzagusengera baraguhumanyije kandi wahumanyijwe n'umuntu ukiri muto. Bivuga ko corona atari hano arabizi. Yaga ni mubizi ariko tutavuga. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe. Noneho ngo nkanguke nashibuka. Mbese Muhire nubahe. Namubwirwa n'iki? Abantu benshi narabahamagaye nawe naraguhamagaye. Namubaza nta muntu witwa Muhire mwabamuzi. Bakambwira ucuruza inyanya. Walaho ndababwira ngo ndimo gushaka witwa Muhire atuye mu Bugesera ahantu bita Nyamata. Haleluya. Ntabwo muzi ariko ndamushaka bahisha icyo mushakira. Ndongera mpamagara Rona. Ndamubwira Rona nta muntu uzi witwa Muhire. Ati se Muhire ko ntawe nzi. Ni rero Muhire uyu ari mu Bugesera Nyamata nabuze uwo mbaza kandi ndamushaka byihute. Imana icyubahiro. Haleluya. Turashimira Imana ivuga. Turashimira Imana ivuga. Haleluya. Noneho arambwira ati rero reka nkubarize umuntu utuye Nyamata ni mubyara wanjye kandi n'umukristo ibyo byose yamumenye. Ngamubaze arababwira ati umuntu witwa Muhire izina ni umupastor wo muri Zion Temple. Ahitamo message arambwira ati Muhire arabonetse. Ndamubwira rero umva Muhire nabonye Muhire wirabura ujya kuba munini ariko utari munini afite umusatsi ntabwo ajya amaraho. Arambwira ati mube nomero ye. Ndamuhamagara ntabwo yaranze. Imana icyubahiro. Na uyu munsi narandeba yasengeye kuri telefone mvuga ibyo nariye. Yarasenga isengesho ritagatinda byari bigufi kuko urumva nari mutuye y'ibinatasi. Barabwira nakubonye usengera umukambwiye ko guhamagara nanjye n'umupastor
pasiteri ntuyimasaka ariko bagiriye nabi kandi umwuka yambwiye ko ariwe uri musengere ibiri mu nda byose bikaza. Haleluya. Arasengera avuga ati nzaza mushake uwo muntu ashaka kumubona ngamare kusengera agakupa narutse iminsi 2 uhereye ngo nataraha. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Cyata kuvuga ikire uyu mwana wari uri mu kiriba ngo yari umwana w'umupfakazi kandi umupfakazi uyu mwana we yari ikinege. Hari ibintu tutarakorera Imana by'ikinege. Hari ibintu bizavuka kuko duhagaze ntabwo twabimanukana ikuzimu turacyahagaze n'abagingo. Imana icyubahiro. Haleluya. N'uyu munsi ndacyahanura ibyo byaje mbere y'uko mpuma nyuma yaho gato ndahuma ariko uyu munsi ndarebesha yombi ndimo ndakureba n'amaso yawe simfa kwabo. Hari igihe nambaraga amarineti n'ishuko amaso bayagize ngo mutabibona. Aba muzi nambara bashimira Imana ikanda byari byarapfuye bikongera bikazuka. Nawe natasura ibyawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo twavanye kuzimu tugere tutarahanura uko bikwiye. Turacyavuga vuga ngo turacyavuga turacyariho turacyabwira isi kugira neza kw'Imana. Sifako. Ariko rero ndatinze Imana bamugisha kubera Imana bashya. Bashimye cyane. Haleluya. Sikunda kugaragaza abantu sibyo baza kudufasha mu bikore. Duhe Imana icyubahiro. Zamura amaboko duhe Data icyubahiro. Haleluya. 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 Kuko ntabwo ari byiza simbikunda. Birabafasha ibyo mvuze birabafasha ngaho tuzamurire Data icyubahiro. Komeza uhagarare. Komeza uhagarare. Ugiye kurambura amaboko ushimira Imana nawe n'ijwi ryawe kuko hari igihe kimwe wari kuzaba ushobora kutavuga utakiruka. Imana icyubahiro. Haleluya. Mumfashe nuko twatangiye rero Data icyubahiro ariko waha Imana icyubahiro. Waba uri muri iri teraniro ukazamura amaboko ugaha Imana icyubahiro. Avuga cyane ngo haleluya. Imana yakurize ku gikuzimu amarembo y'ikuzimu yafunguwe. Turashimira Kristo k'igitara cyubika hejuru y'umuntu akunda. Hari ibintu Satani yagambiriye ku buzima bwawe ariko Data haleluya. Data icyubahiro. Uwo munsi yari yafunze Imana Data icyubahiro. Haleluya. Hari umunsi yafunze arafunga ibyo kandi sinakwihanganira kubivuga. Data icyubahiro. Yarafunze gutya amarembo arayafunga arafunga aravuga ati ntabwo mu mutwara. Haleluya. Imana ijye duhagararaho tuyihe icyubahiro. Haleluya. Izo ntare mureba ziraziritse nimuhumure mwitinya. Izo ntare mureba ziraziritse nimuhumure mwitinya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Urankundira manure yego manure ijambo turarikomeza mu kanya. Imana icyubahiro. Zamura amaboko Imana icyubahiro. Uyu mugabo arasohotse ntugasohoka ariko twageze mu kubaho kw'Imana cyabihangano hano. Haleluya. Tuvuge ngo haleluya. Abagore bicaye kuri iyi ntebe arasohotse. Imana imagirire neza. Imana icyubahiro. Tuvuge ngo haleluya. Twagiye kandi haleluya. Ihagurukire bwire message hanyuma dukomeze. Yego. Imana icyubahiro.
hari amagambo Imana yanyongoreye, igihe cyo kuba iwawe kirarangiye. Imana yirinda ugiye kujujuka ugenda, igihe kirageze, amahirwe natarakwegereje yakoresha kuko Imana yaguha. Bene dawe mabura mubiri terane, hari abantu Imana irambiwe kwicara mu ngo zabo. Imana ibahaye akazi, nimukakire ubuzima bwa Yesu. Haleluya! Imana iguhaye akazi we, kandi yakanzuye. Data yakanzuye, nta kiri bubihindure. Imana yirinda iraguhagurukisha, igiye kugenda rwose. Kandi Imana icyubahiro. Haleluya! Ariko abarokore b'abanyashyaka, Imana yagiye ibarinda ari bose. Ubwo dukomye amashyi wayakoma wenda nawe ukacyabana. Haleluya! Abantu Imana ikuye mu rugo, ibahaye akazi kandi keza. Ntabwo ari ikiraka ngo ugiye gukora ukwezi k'umukundu ugaruke. Akazi Imana yemeye ni akazi nyako. Haleluya! Haruri nahoze mbona haguruka wambaye ishati yirabura, haguruka nyine nawe uragiye. Imana iguhaye akazi. Data akazi iyakirira akazi, ugende uyagukunde, ujye wirira neza, abanyeshuri bayamarire mu nda, hanyuma wowe wirire bitunga ubuzima bwawe. Ariko twagambye amaboko tugaye Imana icyubahiro. Imana iguhaye akazi bitarenze ukwezi kwa gatatu, Data aguhaye akazi. Ariko bakomeye Imana amashyi. Haleluya! Hari ikintu Imana ikoze mu kwa gatatu, ugende ndasaba Imana iguhe umuntu usigaye. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya! Naho ubundi Data arabirangije. Ariko bakomeye amashyi. Haleluya! Idolare mureba ziraziritse nimuhure n'itinya. Idolare mureba ziraziritse nimuhure n'itinya. Haleluya! Haleluya! Amen. Imana icyubahiro. Imana irambwiye ngo ceceka. Gira gutya wihanagure, hanagure ku maso amarira n'agahinda birangiranye n'iyitanga. Haleluya! Imana irimo irambwirana amarira yaba n'umubabaro n'agahinda yarabyitegereje, ariko yagiraga ibanze gucaze we. Imana iracyaza. Haleluya! igishyira ku ipani gakarango kavayo uri muzima. Ima Data wa twese. Haleluya! Akomaze umubabaro. Amen. Niwongere kurira ibyagucitse, wivuga ibigambo byinshi, reka bigende. Data aguhaye bishya. Ariko twaha Imana icyubahiro. Amen. Abarokore. Haleluya! Ariko abarokore bateranye umunsi, Imana ibamugisha. Amen. Twiga mu mishyira. Ufashe gusoma ijambo ry'Imana, turagenda tubitanga uko bishe. Yaje. Haguruka, haguruka, ihera Imana icyubahiro, kuko Data agukuye ku musozi muremure gutya, arakumanura akugeza aharinganiye. Imana irimo irambwira ngo bari ku musozi, umusozi wari uri ntabwo wari kuzawikura, ariko Data arakumanuye gutya akugeza aharinganiye neza. Imana igukuye ku musozi. Ni ukuri mbonye wiyiha ibyuya, ibintu bikomeye. Kamubwire wa muntu w'Imana, usibye urukundo rw'Imana, ujya ubona ibintu bikugoye, ujya ubona ibintu bigukomereye. Disi ntabwo ubibona nk'uko abandi. Hari igihe umuntu agira amahirwe. Haleluya! Aho akanze hose bikemera. Aho akanze urufunguzo rugahita rugira gutyo, urugi rukagira gute, rugakinguka. Imana
ikugiriye Imana data ikugiriye imbere hataringaniye hataraharinganiye kandi wakire kugendera heza guki ntabwo uzongera kubisengera ntabwo bizongera sinzi isengesho wasenze ariko Imana yumvise gusenga ujye usenga Imana yumvise gusenga kwawe akira igisubizo cyihuse wahaye Imana icyubahiro haleluya twaha Imana icyubahiro haguruka w'inyuma wegeranye n'uwo urebye inyuma Imana icyubahiro Imana igukuyeho iragukokoye Imana iragukokoye kokora murabyumva ni nko gufata igiti kiriya giti cyakuze kijya kizana ibintu bimeze nk'ibihanda ku ruhu rwayo Imana data irakogesha icyakabiri ugiye gufata umubyibuho kugira ngo hari ibyo data agiye gukora ariko ntabwo byaba nyine bimeze bityo bigomba kuba utunganye kurebye hasi haleluya hari ibyo agiye gukora nyine hari ibyo Imana igiye gukora hari ibintu Imana igiye gukora noneho igomba kongeraho inyama kugira ngo bigende neza yicaye neza turamushimiye kabikoze kandi bitoroye imisozi myinshi dore data azanye ihumure ariko twahaye Imana icyubahiro haleluya tugiye gusoma ijambo ry'Imana somera mu Itangiriro ibice 22 iri ku murongo w'9 Dusome mu izina rya Yesu. Aburahamu agiye gutamba Isaka Imana iramubuza. Aburahamu agiye gutamba Isaka Imana iramubuza. Bagera ahantu Imana yamubwiye. Agera ahantu Imana yagize gute? Yamubwiye. Imana yamubwiye. Aburahamu yubakayo igicaniro. Aburahamu ngo yubakayo igicaniro. Yarikaho zamwi. Yashiraho zamwi. Aboha Isaka umuhungu we. Aboha Isaka umuhungu we. Amurambika kuri icyo gicaniro. Amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko. Aburahamu arambura ukuboko kwe. Yenda wa mushyo wasogota umuhungu. Yenda wa mushyo gasogota umuhungu we. Marayika w'Uwiteka amuhamagara ari Marayika w'Uwiteka amuhamagara ari mu ijuru ati Aburahamu yewe Aburahamu inshuro zingahe? 3. aritaba ati karame aramubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu. Ntukoze ukuboko. Haleluya. Ntugire icyo umutwara. Ntuze kugira icyo umutwara. Kuko ubu menya yuko wubaha Imana. Menya yuko wubaha Imana. Kuko utanyimye umwana wawe. Kuko utanyimye umwana wawe w'ikirenge. Aburahamu yubura amaso arareba. Aburahamu yubura amaso arareba. Abona inyuma ye imfizi y'intama. Abona inyuma ye imfizi y'intama. Amahembe yayo afashwe mu gihuru. Amahembe yayo afashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda. Aburahamu ngo aragenda. Yenda ya ntama. Ayitambaho igitambo cyotwa mu cyimbo cy'umuhungu we. Komera Imana amashyi. Haleluya. Ongera usomere Luka 7 uze kwicarira icyarimwe. Luka 7 umurongo wa 11. Dore iby'uwo mugani ni ibi. Imbuto n'ijambo ry'Imana. Reka dusubiremo. Dore iby'uwo mugani ni ibi. Imbuto ni ijambo ry'Imana. Nakubwiye Luka 7 umurongo wa 11.
azura umwana w'umupfakazi. Yego. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini. Bukeye Yesu ajya mu mudugudu witwa Nayini. Abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Abigishwa be n'abantu benshi baramuherekeza bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu. Ahura n'abikoreye ikiriba. Ahura n'abikoreye ikiriba. Uwari wapfuye yari umwana. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege. Kandi nyina yari umupfakazi. Kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Yego. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi. Umwami Yesu amubonye amugirira iki? Imbabazi. Aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba agikoraho. Haleluya. Yegera ikiriba agikora. Mufashije. Haleluya. Abakikoreye barahagarara. Ati muhungu. Aravuga ngo muhungu. Ndagutegetse byuka. Haleluya. Warupfuye arabyuka. Arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Komera Imana amashyi. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro. Dusomye ijambo ry'Imana riri mu itangiriro. Ndashaka ko tuganira mu minota mike, hanyuma ngiye guhanura uko nategetswe. Imana icyubahiro. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Abrahamu, Uwiteka ngo yaramusanze aramubwira ngo Abrahamu we, ndashaka uwo muhungu wawe Isaka, nije wamuguhaye, none kandi ndamushaka. Haleluya. Abrahamu afata umuhungu we Isaka. Usomye nta Abrahamu yabajije ngo mbese kubera iki. Bwira mugenzi ngo uretse kubikora Uwiteka atanze igitambo. Uretse kwivuma igitambo Uwiteka azanye noha. Sema haleluya. Uretse kubitwikira komeza ibirambura Uwiteka azanye ikibisimbura. Imana icyubahiro. Haleluya. Yego wari urahase. Hari ibintu Imana igiye gukora muri iri teraniro bidasanzwe bitandukanye n'ibyo wajya kubona, kuko Imana izanye igitambo. Imana icyubahiro. Haleluya. Abrahamu arahaguruka aragenda afata Isaka. Ntabwo yigeze abaza Sara ati mumpe, kuko Imana yavuganye na Abrahamu. Sara ari mu gikoni. Wari uhari. Haleluya. Uwiteka abamarayika babwiye Abrahamu baramubwira ngo igihe mwinshi umugore wawe Sara azaba akikiye umwana w'umuhungu. Sara yari arimo yandurura. Haleluya. Yari yibereye mu gikoni, ntabwo yari azi icyo bavuga. Ngo akibyumva araseka. Akibyumva agira ariko Abrahamu amenya icyo Imana ivuze. Imana icyubahiro. Haleluya. Amenya icyo Uwiteka agambiriye ako kanya. Arangije aravuga ati nimuhaguruke mbaherekeze bantu b'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo bageze mu nzira, kumbe ngo bari abamarayika bagiye kuri muri Sodomu n'Igomora. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo bageze mu nzira. Vuga ngo bageze mu nzira. Haleluya. Ngo Uwiteka aribwira ari mu ijuru. Imana icyubahiro. Ngaravuga ngo mbese narimbura gute Sodomu n'Igomora mbihisha Abrahamu inshuti ye. Imana icyubahiro. Haleluya. Aho sinashatse kuhajya, ariko igihe kiragera rero n'ikigiye kugera ku buzima bwawe. Imana icyubahiro. Igihe kiragera. Sara wasetse yaravuze ngo hoya sisetse, ariko n'uwabyumva yagira gute? Yaseka, kuko umukecuru w'imyaka 90 inda yafatanye n'umugongo nabyarane. Haleluya. Iby'Imana ntibivuka nk'uko abantu bacana. Iby'Imana ntabwo bipangwa n'abantu ngo bitegurwe babihe umurongo, ahubwo nizo byapfiriye
Imana ibwira Aburahamu ngo umugore wawe Sara azaba afite umwana w'umuhungu kandi uzamwite Isaka. Bisobanurwa ngo haleluya, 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 haleluya. Isaka atambiwe Uwiteka. Aburahamu yubatse igicaniro. Amaze kubaka igicaniro ngashyiraho inkwi. Amaze gushyiraho inkwi ngarambikaho umuhungu. Agira gute? Ngo yikure icyuma. Iki cyuma Isaka ntiyari yakibonye. Isaka abaza Sata, ariko papa ndabona inkwi. Haleluya, ndakubona kandi tugiye gutambira Uwiteka igitambo. Igitambo kirihe? Igitambo kirihe? Aburahamu aravuga ngo humura mwana wanjye, Uwiteka ari gushaka ibintu bivuze iki rero? Nubwo Aburahamu yari abizi ko agiye gutamba Isaka, ariko mu rurimi kubera umubabaro uri mu mutima ntabwo yigeze avuga ati ndagutamba. Yaravuze ngo Uwiteka ari bwishakire igitambo. Mu yandi magambo yakusabye, sindi buguhakane kuko ni n'abakumbaye, ariko nkurikije ko nari ingumba none nkababyaye mu myaka 100. Iyi Mana uko nizi ntiyabitinyuka, ariko kuko akusa reka tugende soze gukiranuka kose araza kwishakira igitambo. Imana icyubahiro, haleluya, Imana icyubahiro, haleluya. Ngo yumve ijwi rimuhamagara riturutse mu ijuru. Wari uhari? Ariko hari umuntu unezerewe nkanjye. Ijwi rindi rishya ritandukanye n'ibyo wajyaga wumva. Uzi ijwi yaramubwiye ngo Aburahamu we ntugire icyo upfana n'umuhungu. Hari ijwi ryamanuka ricungura ubuzima bwawe. Hari ijwi ryamanuka ricungura imibereho yawe. Hari ijwi ryamanuka ryakumara umubabaro. Hari ijwi ryamanuka ryaguhesha inzira wari warabuze. Ryamanuka imugoroba, ntabwo ari ejo, ni nonaha. Muvuge ngo haleluya, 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 kandi haleluya. Aburahamu yitaho hantu ngo ku musozi w'Uwiteka kizagera kizabona. Wewe waza ni ku musozi w'Uwiteka kiraboneka. Haleluya, ku musozi w'Uwiteka kizabona. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ushaka kuvuga ngo wikwihemukira igitambo kirahari. Imana icyubahiro, haleluya, haleluya. Uretse kwifuma, hari abantu bifuma bagahora bituka, bagahora basenga bifuma. Uyu mugoroba ntiwongere kwifuma, uzajya ihumure ngo kiraboneka. Haleluya, Imana izanye igitambo. Kandi abarahiye ndababwiza ukuri, hari igitambo Imana izanye aha. Wowe ugeze amatwi uri mu nyumva, hari igitambo Imana izanye kidasanzwe ku buzima bwawe. Kuko Imana ishaka kukumara umubabaro. Mu mwanya w'agahinda Imana izanye ibyishimo. Mu mwanya w'urupfu Imana izanye ubuzima. Mu mwanya wo kuzerera wabuze aho uba Imana izanye icumbi. Mu mwanya wo kwicwa n'inzara akira dore arakugaburiye. Haleluya, ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Haleluya, ariko ndanezerewe. Haleluya, haleluya, barakora. Iyi nkuru ndagira ngo yamamare. Haleluya, Uwiteka azanye igitambo ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Aburahamu ntiyigeze avugana na Sara ndamubwira ati ntizi uyu mwana w'umuhungu. Urabizi ko Uwiteka ari wowe uduhaye. None arongera aramusabye mumpe mutware. Yaciye mu gikari yihisha Sara gutya, aramubwira ati yewe mwumve ngwino umerekeze tujye hano hirya. Haleluya, kuko Aburahamu niwe wavuganye n'Imana. Kabiri, niba Imana yabwiye ngo haguruka, gira gute?
haguruka nzaguhindura ubwoko bukomeye. Niba Imana yabwiye mu rubyaro rwawe uzangana n'umucanga w'hehe wo ku nyanja. Niba Imana yabwiye ngo rora murebe hejuru, arababye aravuga ati ubonye iki? Ati mbonye inyenyeri. Ati ni ku rubyaro rwawe ruzangana. Aburahamu yari yarabwiwe n'Uwiteka ko azagira urubyaro n'abana benshi. Sara ntiyarahari. Haleluya. Icyo Imana yavuze kuri wowe ni wowe yakibwiye, ni nawe nzagisohoza. Icyo Imana yavuganye n'ubuzima bwawe ni wowe yakibwiye, ni nawe nzagisohoza. Imana icyubahiro. Haleluya. Hari abazabyungukiramo, hari abazagira gute? Ubu hari umukobwa wicaye muri iri teraniro, Imana yabwiye ngo nzakubakira. Haleluya. Nzagukorera ubukwe kandi bwiza. Haleluya. Ubu rero hari umuhungu utaranabisengeye, ariko kubera ijambo Imana yakuvuzeho, aho uruduka n'iyagatera avuga ati nagukunze kandi ni bibi ntabindi. Haleluya. Nawe utangira ucaca yari yarabitubwiye. Imana icyubahiro. Ni wowe Imana yavuganye nawe, ni nawe uje kubisohora. Haleluya. Ariko twayihaye icyubahiro n'ukuza. Yesu ashimwe cyane. Buri data icyubahiro. Haleluya. Kandi ndimo ndabona abantu basoherezwa amasezerano muri iri teraniro. Abantu benshi bagiye gusoherezwa amasezerano. Abantu benshi bagiye kubona imiryango igiye ipfunguka ifunguka. Iki kintu Imana igiye kugikorera ubuzima bwawe. Haleluya. Kuko imbaraga z'Imana ziri aha, ukuboko kw'Imana kuri aha, ntabwo byaziye ubusa, byaziye kuri wowe kandi biragenda uko bikoze. Sema haleluya cyane. Haleluya. Aburahamu afata Isaka ntiyatwara intama yo gushyira ku gicaniro, ariko kuko wizeye, ariko akomeza amubwira ati wowe nkurikira humura, Uwiteka arashaka igitambo. Ariko mu mutima aravuga ati si ubu ndaza kugaruka mbwire Sara, aramubwira ko umwana we mushyize he, kandi ko nta mahirwe yo kongera kubyara wenda azongera kugira. Cyangwa ukagira kwizera udafite icyo kureba, bigatera Imana gukora byihuse. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe. Warangije aragenda Isaka. Hari akantu kantangaje n'uyu munsi, Isaka ntiyigeze ataka. Ntabwo yigeze ataka, kandi yari amaze kuba nk'akana k'agasore. Ntabwo yigeze avuga ati papa cyangwa ndimukwemerera Bibiliya ntibivuga. Yaravuze ati ubwo nta kibazo, ugushizeho nawe arambara. Haleluya. Agira gute? Arambara. Isezerano ntiritaka, isezerano ntiririra. Ahubwo waribwiriwe niwe icyerekezo. Ariko haleluya. Icyo Imana yavuze ku muntu iyo kibaye, uwo gihaye niwe ugiha icyerekezo. Kuko isezerano ni isezerano, ariko hari uwarisezerani. Haleluya. Bariza mwene se ngo nta Imana yavuze, mubwire ngo ni nawe uzagisohora. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko nuba ashaka kuvuga haleluya, vuga ngo haleluya. Arangije ngo aramufata amurambikaho, ngo yikura icyuma. Yikura icyuma cyo kwica ikinege cye. Amaze imyaka 100 ategereje. Imyaka ingahe? Na Sara ufite 90 ategereje. Imana irabikoze kandi iramushaka. Wari we watuka Imana, bayituka. Bavuga ati wari umwana n'urangantsi bose baramupeshaga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niba wajya gusenga igisengesho ntihinduke, yaguhaye bifite igipimo cy'ibyo ishaka kugukorera. Yesu ashimwe cyane. Imana icyubahiro. Ngo akuraho icyuma, ariko ndagira ngo ufotore Aburahamu arimo akuramo icyuma.
ku musozi ari babiri bonyine. Ntabwo Imana yigeze ibwira Aburahamu ngo uzamuzanire igihe kizagera mushakire igitambo. Ishwi yaramubwiye ngo ndamushaka mu ntambwe. Haleluya. Hari igihe Imana ikugerageza ariko ifite ikizagukura. Hari igihe uhura n'intambara ariko zifite icyo zizabyara. Imana icyubahiro. Haleluya. Hari igihe uca mu bintu ukavuga uti igihe bibaho jyenyine, ariko uragira ngo ubwire muri ibyo ucamo byinshi ni nabwo n'ibisubizo bingana. Hari abantu batinya kugeragezwa. Uko utinya kugeragezwa ni ukwiye no gufata ku bisubizo, kuko igisubizo gihabwa uwabaje. None se sibyo? Umuntu akubajije, umubaje ngo witwa nde, urasubiza. Ariko se nakubajije wapfa guhura n'umuntu uti nitwa runaka, ishwi arakubaza. Bivuga ngo ibibazo ufite bingana n'ibisubizo uzabona. Ntabwo nyumvise. Yesu nashimwe. Haleluya. Intambara uhura nazo zingana n'uburemere bw'ibisubizo Imana izabona. Ndavuga ku bayizeye. Haleluya. Barasifiwe. N'Imana yaragukaranze irashaka kuvana izahabu, kandi izahabu irahenda. Ntabwo wapfa kuyibona kuri make. Igurwa n'uyizi n'ufite ku mufuka. Ni bibiri. Uzi zahabu n'ufite ku mufuka nibo bayibona. Ariko wayibona irimo gukaranga. Haleluya. Nuko itavuga yataka. Imana icyubahiro. Ibyo urimo gucamo buretse kwitotomba, buretse kwitotomba, buretse gutuka Imana, buretse kwitwaza bene so ngo baranyanga ngo ibi barakwanganye. Haleluya. Erega burya umwanzi wawe n'umuterankunga wawe. Hari ubizi se? Haleluya. Hari abantu baza baterankunga akuzamuraho bari bananiwe. Umwanzi rero agusunikira ku Mana. Yesu ashimwe. Bigatuma Imana ikubona. Ubwo se si umuterankunga. Aho bari bananiwe kwizamura, umwanzi araza akavuga ati shaka kuzamura gusa, akagutera gusenga y'ibintu utanarero. Bigatuma Imana ikubona. Haleluya cyubahiro. Haleluya. Aburahamu ngashyira Isaka ku gicaniro, akuraho icyuma ngo agiye kumusogota. Nta mikino yari hari kwa Aburahamu. Yari yabaga hari gutikura bigahwaniramo, kuko ntabwo ashaka kumva ijwi ry'umwana wataka. Ariko hano urahumva. Haleluya. Ntabwo ashaka kumva umwana wataka, ataza kugira impuhwe akaza kumucungura. Arashaka gukubita mu cyico agahita apfa. Haleluya. Ngo ariko akibangura icyuma, Imana mwishiri ibona Aburahamu yambara amaji. Natinda aho bavugunda n'abamurangiye. Haleluya. Nijira baza Aburahamu we arikanga ati karame, icyuma kimanura hasi zivamo. Hari byari bigiye kumusobota, ariko Uwiteka azanye igitambo kibisimbura. Haleluya. Warasifiwe. Hari umuntu bari kwirukana mu kazi muri iki cyumweru gitangiye, ariko Imana data izanye igitambo kibisimbura. Wowe akazi karakomeza. Hari uri gutaha mu cyimbo cyawe. Ibyo ntabwo bimwe. Arataha mu cyimbo cyawe. Uwiteka arimo aravugana nanjye ngo urahaguma. Kandi byari byarangiye, bari kubona dosiye igutunguye gutya, ugasinya ugahita witangira. Imana ya Isiraheli irayubitse. Haleluya. Dore data icyubahiro. Sifa kwa Mungu.
hari inkota zari zikubanguriwe kavuga uti iki cyumweru ntabwo kiri bushire, ariko uyu mugoroba haleluya iyi saha ndibona hanura kandi Imana icyubahiro haleluya sifa kwa Mungu sifa kwa Mungu. Izi nkota zikubanguriwe turashimira Imana ko igukwepeje. Imana iragukwepeje haleluya Yesu ashimwe. Aburahamu ngo arikunda ngijwi riramuhamagara ngo rimuhamagara inshuro 3 icyabakaje ijwi riguhamagara haleluya. Namubwira ngo Aburahamu we ntukoze icyuma kuri uwo mwana haleluya ntukoze icyuma. Nibutse ko ari njye wavuze ko nguhaye, nibutse ko navuganye nawe ibyo nzagukorera, nibutse ko yari avutse mu zabukuru mu mwanya we hari umwana w'Imana haleluya. Ngo Aburahamu ahita asubiza y'icyuma ngabwira Isaka ati ngaho byuka. Isaka arabaza wari ugiye kumureba iki? Yesu ashimwe. Ariko iyi Imana iza n'umwana w'intama udafite umushumba ngo yamutorotse haleluya, ikamuza none ikamushyira mu gihugu kirimo amahwa kugira ngo uyu mwana n'inyegamo niba ari mubwire ubugumyaho igihe cyo kugutamba n'ikiranya. Rega umwana w'intama yaje imbere ya Aburahamu, igisubizo kiri imbere yawe komeza. Imana icyubahiro haleluya. Intama yayisanze mu gihuru ariko ku musozi Moriya aho yagiye gutambira iteka igitambo. Bivuga ngo igitambo cyaje kare, uwo mucungura Isaka yari yahageze haleluya haleluya. Ntabwo yaje yiruka inyuma ye ahubwo yari amusanze haleluya. Intama ntabwo yari izi impamvu iri aho, ariko Uwiteka yari yamaze kwitanga isanga mu mwanya wa Isaka. Niyo ngo Isaka namuvuzeho, Isaka navuze ko azavuka, natumye Ishimayeli ahaguruka kwa Aburahamu. Imana icyubahiro reba ukuntu Imana itangaje haleluya. Iyo usomye 21 itangira nibwo Sara yavuze ngo irukane inshoreke n'umwana wawe. Muri 22 Imana ibwira Aburahamu ngo none usigaranye nawe muntu. Biri bitangaza si bitangaza. Noneho ngo Aburahamu kwa Ishimayeli ngo yagize agahinda kenshi, ngo Imana iramubwira ngo Aburahamu umvira Sara, uwo mwana mureka agire gute ajyane na nyina. Sara yavuze ko umwirukana gira vuba ntaharara. Noneho urebe ukuntu umwana w'isezerano rikomeye ngo Aburahamu yafashe utuzi, kandi Aburahamu yari umutuzi, yafata utuzi mu gacumu, nibura ntiyamushyira no mu kabido, ashyira mu gacumu aramubwira ati ngaho igendera amahoro. Ishimayeli na nyina bagira gute? Iyo usomye hepfo usanga disi amazi yaramushiranye mu kabindi mu gacumu. Yesu ashimwe cyane. Barangije gutaha baragenda ajya nko hakurya, ngaravuga ngo umwana wanjye ataza gupfa wumva. Yesu ashimwe cyane. Ari Uwiteka aza kumusanga ngaramubwira ngo wirira dore amazi muvomera umushyire haleluya. Ngavoma amazi haleluya, aramushyira aranywa arazahuka ngarongera aterura umuhungu we bakomeza urugendo. Sifa mama aramubwira ngo nzamugira ukomeye. Uhereye gatura mu butayu ngo yiga ngo ahinduka umurashi, yiga kurasa. Na n'uyu munsi kwa Ishimayeli habura intama, kuko Ishimayeli yize kugira gute sasa. Imana icyubahiro haleluya. Na n'uyu munsi Isiraheli ihora ihanganye no kwa Ishimayeli icyubahiro. Ariko Imana y'imbabazi nawe ndebe si urukundo si imbabazi ntitubiririmba. Reba Ishimayeli yasohotse kwa Aburahamu, urebe mu gitondo imubwira ngo
Isaka nawe mume kandi umunambira umwice nibe na Ishimeli azabaho n'abari kabeho, ariko Isaka arasobotwa arapfa. Umvise iki kintu wacyumvise? Haleluya. Ariko Uwiteka Yesu ashimwe cyane aramubwira ngo ntukoze icyo wakora, ahubwo urebe inyuma yawe nazanye kare umwana w'intama. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo Aburahamu ahindukiye ndarebye mu gihuru nkabona umwana w'intama wafatiwe mu maboko. Aravuga ati sha ngwino simbura umuhungu, ngira ngo yahereye kurwara agenda atemagura. Avuga ati nari niyiciye umwana reka mwice urupfu rubi yaragiye gupfa. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe. Uwiteka ngabwira Aburahamu aramubwira ngo uwo mwana w'umuhungu mureke mu kigo cye utanga umwana w'intama umuntambire. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngira mwene somo uretse kwihemukira, uretse gusenga kwica, hari abantu basenga amasengesho yo kwiyahura. Imana icyubahiro. Uwiteka azanye igitambo. Bwira mwene se igitambo cyabonetse. Uretse gusubira mu ntara abongera ariyumva. Haleluya. Uretse kugenda urajya he ubwoba bwakurenze wandagaze gumaho. Uwiteka azanye igitambo. Mu ntara se wayizi iki? Ugiye se wayizi iki? Dore. Haleluya. Gumaho. Yego se uretse kugenda umukobwa wa mukobwa uretse kugenda ukumyaho wemera nyine bagutuka ubirya ariko ntukange kubirya cy'ubirya. Ahubwo se mwabe ubirya musi bitutsi bibaho. Yego ureba naze kurya ngo ubonetse ngazabira ubwo se ubyanze nimugoroba ntubibona. Aracyubahiro. Sibyo se twasomye muri Luka. Ndashaka kwihuta ahubwo nashaka gusenga no guhanura uyu mugoroba. Duhe Imana icyubahiro. Iyo bije tubishimira Imana. Haleluya. Ariko mwanyikirije. Twasomye muri Luka 7:14. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uyu mugore yari umupfakazi kandi yari yarabyaye umwana w'ikinege. Amaze kubyara umwana umwe umugabo wagira gute arapfa. Haleluya. Urupfu ruraza rutwara uyu mwana w'umuhungu nawe agira gute arapfa. Ngo inshuti ze zimufasha gushyingura, baravuga bati tugende tujya kwirimbi turaguherekeza. Hari ahantu inshuti itakwambutsa bisaba ko data wa twese yimanukira. Haleluya. Haleluya. Hari ahantu inshuti ziguta bigasaba ko Imana yonyine imanuka ikagukuraho bakujugunye. Icyo kigufasha ni ukuguherekeza ukagera aho ugomba kugera. Haleluya. Wari uhari ariko turashimira data wa twese. Tumwicyubahiro. Iyo ahageze inzira ziraboneka. Kandi we ntakangwa n'ibyapfuye, ntagakangwa n'igihe bimaze. Itegeko riza ari itegeko. Niba ari ukubaho ntacyo wabihindura, ni ukubaho. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo arimo agenda ngahura n'abikoreye ikiriba, bari bikoreye isanduka y'umwana bagiye aho bagomba gushyingura. Haleluya. Ngo Yesu aramwitegereza akamugirira imbabazi. Ese yabwiwe n'iki ko uyu muntu ari umupfakazi kandi afite umwana w'ikinege? Bivuze ngo ibyawe byose Imana irabizi. Itegereza igihe cyawe. Yesu ashimwe cyane. Ngo arahagarika aravuga ati nimuhagarara ko mwihuta. Haleluya. Umuntu uzatabarwa rero, haleluya, bamwica vuba bagashingura vuba. Yego umuntu Imana izakiza bamuvugaho byinshi bihuse, rusakuruza rwiruka, ariko Imana nayo igatabara byihuse. Yesu ashimwe cyane.
Haleluya, haleluya. Ngo arangije ategeka ko bahagarara. Turaza gutegeka muri iri teraniro. Haleluya, ibyakwirukansaga bihagarara, ubanze wakira igisubizo cyawe. Ibyari kukwihutisha bakakubundikiranya bibe bihagaze kuko igisubizo cyawe cyane. Haleluya. Waruraha ndimo navuga ngo ibyari kukwicisha sema haleluya, bizo mwaka zihagarare. Imana ibanza ikora icyo yateganyije gukora mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ariko abarokore mwiriwe neza. Cyangwa mwese nimukijijwe. Haleluya, murimo hano. Haleluya, datawe birakomeye. Yesu ashimwe cyane. Ngahagarika iki? Ikiriba. Warangije ngaravuga ngo uyu mwana agere gute asohoke. Ngaramuhamagara ngo nabyuke. Undi arabyuka abyuka avuga. Abyuka avuga. Haleluya. Abyuka agira gute? Ntabwo byaruhije Yesu kujya kugobotora n'ururimi. Isezerano ryawe rivuke kandi ribyuke rivuge. Icyo Imana ikuvugaho kibyuke kandi kibyuke kivuga. Haleluya. Oya, ntabwo dushaka ibibyuka ngo byicare. Nibibyuke binavuge. Haleluya. Akazi kawe Imana nikamuha kandi kanavuga. Umugabo wawe naze anavuge. Umugore wawe naze anavuge. Ariko se kubera iki navuga? Navuga. Imana nikubakira. Imana icyubahiro. Haleluya abakristo. Turi mu gihe kigoye aho Satani arimo asenya ingo ariko izima. Haleluya. Data n'ibi nabyutsa binavuge. Urugo rwawe rwubakike. Imana icyubahiro. Haleluya. Abantu barimo barakora divorce buri munsi. Imana igira ibintu byutsa kandi bibyuke bivuge. Niba unarengana bibivuge. Niba unakosa nabyo bivuge bikosore. Nigeze mbaza abagore babananije. Mungi hari abagabo barimo hano. Haleluya. Baracecetse neza. Tuvuga abagabo. Haleluya. Abagore babananije iki? Noneho namwe mumbwire mwe muri imbere ko mwirirwa muvuga ngo abagore barabananiye. Babananije iki? Umugore waterese akakubwira ati ndagukunda, uti nanjye nagukunze. Akakubwira ukamubaza uti wanyu ni hehe? Uti ni Karongi. Uwaje ukamubwira ngo nzamukanajyayo, nzakwereka n'inshuti ukamubereka n'umuryango katakunaniye icyo gihe. None umubyaje babiri ngo yakunaniye. Vuga yuko ufite kamere igomba gupfa. Muranyanze abagabo. Haleluya. Muranyanze. Imana icyubahiro. None yakunanije iki? Yakunaniye wa. Erega mwirirwa mwabigize indirimbo ni stage song. Muhaguruka. Abagore batunaniye nimwe mwananiranye. Nobase umuntu wamukoya yawe n'izawe. Uramuzana murasezerana murumvikana umutungo musezerana. Haleluya. Umugejeje mu rugo ntiyanga no kukubyarira imfura, none arakunaniye muri babiri. Yakunanije. Umugore ngo yarananiwe. Erega njya byumvara. Haleluya. Nimuhinduke. Kwa kundi wamuteretaga umwita sheri yagiye. Kwa kundi wamurindiraga.
Haleluya. Ariko abagore bari mwari mu ndimo nabavugira ntamugana. Imana icyubahiro, haleluya. Ongera urambura amaboko, Imana icyubahiro, haleluya. Ibyo bamuterese umubwira byagiye hehe? Urugero rufunguza umugeri ubundi warakomanga agashira agakingura ukanabimenye utarahagera. Haleluya. Imana icyubahiro. Abagabo, haleluya. Ntabwo bayikiriza. Imana icyubahiro, haleluya. Abagore twarabasonza ariko n'abagabo bagihuguke. Ubu koko abapagani bajya bakora divorce n'abizera Imana bayikora. Mwurire ku murenge biragatsindwa n'Imana. Mu nzu y'Imana ariho hari ihumure. Haleluya. Murandeba neza. Haleluya. Ari nibereye ku kiriba. Nivugiraga umugore w'umupfakazi. Ariko nako mwuka yarakazanyiraho. Umugore nawe akakunanira. Banza wigenzura ubwo niba naniranye wowe. Yesu ashimwe. Si byose. Erega ubundi buryo Imana yaremye abagore nta rukundo yabaremanye. Abagore nta rukundo bagira. Abarugira muzatubwiraho mwabisomye. Abagabo nibo bagira urukundo. Kuko Bibiliya ivugira ngo kunda umugore wawe ukugeze gute? Ikunda. Uhereye mu itandukanye mu by'ishuwe ntabwo uzasanga Imana ibwira umugore gukunda. Bivuze iki se? Icyuma ni cyo gusubiza. Ninde wakunda umuntu akamwanga? Abaho? Yaba arimo dayimoni twayiruka. Numukunda azagusubiza urukundo. Numuzana umwana azagusubiza induru n'ibinanga byo gushaka inzara zigucecekesha. Muraseka si wabahora mu bapfumu n'abagabo. Imana icyubahiro, haleluya. Kera nigeze nsengera umuntu ngo mare kumusengera ngira ihishurirwa ry'undi muntu utanakijije. Umwanya wo kugira ngo haze mesaje y'umusengera hahita hangitambikamo undi muntu. Haleluya. Noneho umwuka arambwira ngo uyu muntu afite inzaratsi yazishyura 95. Umugabo yaramushengereje arashaka kuzimuha kandi nazimuha abapfumu bamubeshye umugabo arahita asa. Kandi umugabo namara gusara umugore araza kubyivugira. Ibi byarabaye. Yesu ashimwe. Bombi nari imbazi kuko ntabwo bibakijije. Imana icyubahiro. Noneho nkajya mwese mpamagara umugabo umugore. Nimpamagara umugabo aravuga ati umugore yandoze. Aramwirukana araniza aratsize irangiye. Bareka mpamagara umugore. Waze ndamubaza ni rero sinzi nta gusenga. Ariko hari ibintu byanjeho bimwe mu byo vuga ni ibintu byabaje. Imana icyubahiro. Ibintu byanjeho kurya mu bivuga ndahishurirwa. Inzara ufite ziri. Nagiye kumva ngo bateye induru. Aragira munsi wanjye. Umva amagambo yabwiye. N'abagabo mukunda abagore banyu batarabaha inzara. Haleluya. Imana icyubahiro. Kandi akumuka arakazanye. Yego. Haleluya. Noneho arambwira ati reka nirukanwe mbiza. Yambwiye ibintu bibiri. Yarambwiye ngo nishyuyeho 45,000 mu 90 baciye. Uyu muntu wabimpaye nari buhure nawe saa 6 z'amanywa z'uwo munsi. Ariko ikintu cya kabiri yasabye bwa mbere yego yamusabye ubutaka bwiwe ngabuzane mu mushashi. Kabiri amusaba imyenda y'imbere y'umugabo we. Arambwira ati ubutaka
Ndavuga ni cyari igihe cyo gukira kwa bizara tubishugunye Imana irakiza umugabo. Imana icyubahiro, haleluya. Ibyo mvuga byabereye muri iyi Masaka. Arabishugunya n'umunyagaturi ariko n'uyu munsi iyo duhuye arahagarara. N'ubu aracyajya kwa padiri ariko arambwira ati sinzibagirwa umunsi wanize igisebo ku musozi. Haleluya. Nshatse kuvuga iki? Wenda bakijwe n'abasenga uzamwicisha amasengesho yemwe yongera yasubiramo, ariko utizera wazaciyangushe hanyuma azagufungurire. Haleluya. Uceceke amahoro agaruka. Niko bababeshye. Yesu ashimwe. Bwira mwene so nk'umugabo ariko ubwira ngo wanjye nazana. Umugore ntakakuramira n'ukuri. Yesu ashimwe. Tumureba neza. Haleluya. Aya. Ubu umugore araganduka ntagakunda kandi agandukira uwamukunze. Nutamukunda se azaganduka rero wakanga. Imana icyubahiro. Azajya guha mukaro amatatabu. Vuga tuyamwe wumva ukuntu umukari bibi. Nashiramo n'isukari ashyiramo akayikoka. Banga aribo bayiguze. Ubwo uti isukari nyine niyo ngiyo. None se amata nyine yabuze wa mukaro. Kandi wasize kuyagura. Abagabo haleluya. Yesu ashimwe. Ntabwo azavuga. Reka twisubirire ku kiriba n'isoresi. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo Yesu ngo akora ku kiriba. Amaze kugikora Yesu ashimwe cyane. Ngo ahamagara umwana w'umuhungu. Ngamuhamagaye aritaba. Ngahaguruka avuga. Ngaramuterura amusubizanya. Yesu ashimwe cyane. Hari ibintu Imana igiye guterura ibigusubize bari byiza. Hari ibintu byari byaragukwebye birigendera, ariko Imana yo mu ijuru igiye kubifata ibigusubize kuko ari byiza. Hari ibyo Satani yari yaranyaze ku buzima bwawe, ariko turategeka mu izina rya Yesu Imana ibikuraho byazibiri bigusubirane kuko ari ibyaha. Umugore wari umupfakazi asubiranayo umwana we w'umuhungu ari gusa. Bibiliya ntabwo ivuga bamwerekejeho wakatiye. Haleluya. Erega arabanezezwa n'ibyago byawe kandi bakarira we. Haleluya. Bakagira gute? Ariko babishimira bavuga bati si iyo haza n'icya kabiri agaceceka. Imana icyubahiro. Haleluya. None base muzi se mu buryo avuga sibyo. Hari abadashimishwa n'iby'Imana izanye mu buzima bwawe, bagashakisha uburyo byazimira ibyo bintu. Kavuga ati cyaduha abikazimira byanakwanga bagaca ubundi muryango. Haleluya. Gusa ibyaturwanyije uko bingana si byinshi. Haleluya. Hamwe umuntu ahagurutse intambara akayikora bikamunanira agacana agakora yarangiza akavuga ati reka tumuhumisha n'umuntu. Njye nigeze mu amezi 6 bikozwe n'uburozi kandi nta musenge. Ariko yanjye arayahumisha. Kandi ngo nanjye nitakumye. Ariko umwuka yashatse ko bingeraho kugira ngo yerekane ko aya maso y'umubiri atari yabona iby'Imana. Yari yavuze ngo reka amaso yaze minyo. Noneho tuzumva ukuntu azongera kuvuga. Ariko Imana yacu ntabwo ari Imana y'aya maso. Hari n'amaso atagaragara kandi uburozi ntiyayabona. Uburozi abona ibihita, ariko hari ibyo Imana ibihisha. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yahumije amaso ariko ndakomeza ndahanura. Imana icyubahiro. Haleluya.
namusengeye dayimoni yagiye ariko asigaranye y'ubugome. Arasoza kubwira ngo pastor Imana iguhe umugisha, ngo naje mbabaye ariko ndanezerewe. Haleluya. Yesu ashimwe. Ntabwo ni inyabarozi kuko tubaye tubatinya, ntabwo tuba tukibuka ko barabuduhaye. Haleluya. Imana icyubahiro, Imana icyubahiro. Haleluya. Nigeze senga amasengesho yasoza ari ay'ibiri. Umuntu arambwira ati pastor ndagusabye muri wanjye, ararira nk'umuntu ufite ikibazo pe. Nagiye nasanga yatetse agatogo karimo inyama zo mu nda. Imana icyubahiro. Kandi maze ayibiri aranyarurije. Urumva nyine umuntu nyine ushonje, kandi si n'ibyo gusa, si no gusonza. Naho nagiye ntaza gusiga kandi imbuto yanjye ipfuye. Nibwira ngo yabikoze ku mpuhwe, kumbe yabikoze ashaka kundangiza. Imana icyubahiro. Maze ndaburya ngira gute? Ndaburya igitoki kirimo inyama zo mu nda. Cyari kinaryoshye, uburozi buraryoha. Cyari kiryoshye ngo ntahe, ibintu biracika. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Ibintu bigira gute? Biracika. Mbura uwo mpamagara, mbura uwo mbwira. Umuntu akajya numva ni nk'icyuma gikata, amajwi akambwira ngo ntabwo uramuka urapfa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko dufite Imana y'igitangaza. Twayirambura amaboko, ndavuga ngo haleluya. Imana y'igitangaza. Haleluya. Noneho igihe njyanye, urumva nararibwaga sintuzi, ariko ngira gutya numva bisa n'ibicecetse, agatotsi karamfata kuko nari maze indi minsi 2 nasinzira ku manywa na nijoro. Yesu ashimwe cyane. Ngo sinzire gato. Haleluya. Numva ijwi rimbwira, umuntu amagara imbere arambwira ngo shaka umugabo bita Muhire, n'uwo mu Bugesera i Nyamata. Ntabwo nari muzi. Arambwira ngo umuhamagare niwe uzagusengera, baraguhumanyije kandi wahumanyijwe n'umuntu ukiri muto. Bivuga no corona atari hano, arabizi. Yaga ni mubizi, ariko tutavuga. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe. Noneho ngo nkanguke nashibuka, mbese Muhire nubahe, namubwirwa n'iki? Abantu benshi narabahamagaye, nawe naraguhamagaye, namubaza nta muntu witwa Muhire mwaba muzi? Bakambwira ucuruza inyanya. Noneho ndababwira ngo ndimo gushaka witwa Muhire, atuye mu Bugesera ahantu bita Nyamata. Haleluya. Ntabwo muzi, ariko ndamushaka. Bahisha icyo mushakira. Ndongera mpamagara Rona, ndamubwira Rona, nta muntu uzi witwa Muhire. Ati se Muhire ko ntawe nzi? Ni rero Muhire uyu ari mu Bugesera Nyamata, nabuze uwo mbaza kandi ndamushaka byihutira. Imana icyubahiro. Haleluya. Turashimira Imana ivuga. Turashimira Imana ivuga. Haleluya. Noneho arambwira ati rero reka nkubarize, umuntu utuye i Nyamata ni mubyara wanjye kandi ni umukristo, ibyo byose yamumenye. Ngamubaze, aramubwira ati umuntu witwa Muhire izina ni umupasitori wo muri Zion Temple. Ahitamo message, aramubwira ati Muhire arabonetse. Ndamubwira rero umva Muhire nabonye Muhire wirabura, ujya kuba munini ariko utari munini, afite umusatsi ntabwo ajya amaraho. Arambwira ati mube nomero ye. Ndamuhamagara, ntabwo yaranze. Imana icyubahiro. Na n'uyu munsi narandeba, yasengeye kuri telefone mvuga ibyo nariye. Yarasenga isengesho ritanatinda, byari rigufi kuko urumva nari mutuye ibinatasi. Barambwira nakubonye usenga
gusengera umwuka yambwiye ko guhamagara nanjye ni umupasiteri ntuye Masaka ariko bagiriye nabi kandi umwuka yambwiye ko ariwe uri musengere ibiri mu nda byose bikaza. Haleluya. Arasengera avuga ati nzaza mushake uwo muntu ashaka kumubona ngabare kusengera nakupa narutse iminsi 2 uhereye ngo natara. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Cyata kubugikire uyu mwana wari uri mu kiriba ngo yari umwana w'umupfakazi kandi umupfakazi uyu mwana we yari ikinege. Hari ibintu tutarakorera Imana by'ikinege. Hari ibintu bizavuka kuko duhagaze ntabwo twabimanukana ikuzimu turacyahagaze n'abagingo. Imana icyubahiro. Haleluya. N'uyu munsi ndacyahanura ibyo byaje mbere y'uko mpuma nyuma yaho gato ndahuma ariko uyu munsi ndarebesha yombi ndimo ndakureba n'amaso yawe simpapamo. Hari igihe nambaraga amarineti n'ishuko amaso bayagize ngo mutabibona. Ntabwo muzi nyamara bashimira Imana ikanda byari byarapfuye bikongera bikazuka. Nawe natasura ibyawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo twapfa ikuzimu tugere tutarahanura uko bikwiye. Turacyavuga vuga ngo turacyavuga turacyaniho turacyabwira isi kugira neza kw'Imana. Sifako. Ariko rero ndatinze Imana ibamugisha kumera Imana amashyi.